nako ngo umwongerere ku masezerano y'umwaka umwe gusa, kuko ubitse imari mu amasezerano y'igihe kirekire, kirekire. Umuhe ibyo Nibinaba ngombwa ko mutandukana, bizakorohera. Ariko mu itanu, buriya Gacinya yageze kutubwira ati: "Masudi afite itatu, ariko dushatse gutandukana byakoroha." Cyane. So akimara kuvuga icyo kintu, Robert yaravuze ati: "Okay." Hanyuma duhe raporo y'ibyo wabonye. Yarababwiye ati: "Ndahita mbasaba abakinnyi batandatu ngomba gukorana nabo byihariye ku ruhande." Yaravuze ati: "Umuntu wa mbere nkeneye hano ni Amazina. umuntu bita Omar Nyinga." Abantu bose baratungurwa, ati: "Ntabwo ari fit." Ari ku rwego Avuga ati: "Ndamukeneye." Arakambakamba. Ariko Kazungu eme, reka tumuvugeho. Abantu mwitonde neza, murebe axe ya Rayon Sport y'aba Banyasenegal. Yasubiye Ubwabo ari inyuma, bombi. yasubiye inyuma. Nakubwiye ngo no gukora icyitwa marquage byari bigoye. Bari basigaye umwe yihisha hafi y'undi, tukavuga tuti cyangwa Youssou Diagne niwe wihisha kuri Omar Nyingi. Ese ko buriya umukinnyi udafite fitness ihagije bazakubwira ko atinya kujya mu ma duel, kuko iyo ugiye hejuru kwa kundi umanuka, Iyo uguye, stabilité urayibura, ukagwa uhita nabi. ubura stabilité. Ukaba Y'ama déchirures, wabyumvise? Ukaba Y'ama déchirures. Icyo rero twahoraga tukibaza Robertinho, kubona ko harimo ikibazo, kuki Aimable utamutekerezaho? Ariko ni ikindi gihita kikwemeza ko uwo mukinnyi uforsa ntabwo ari tayari. Mabura ntacyo mpfa nawe, ariko nabwiye abantu nti umwanya wa Omar Nyingi uzava kuri Aimable. Oya. Ntabwo ari Youssou Diagne. Uzava kuri Youssou Diagne, namara kuba fit uzabibona. Turi kumwe hano. Ni ukuvuga ngo Kuko mu bantu batiburira mu makosa Aimable atari ntajya ngombwa yiburira. ni Aimable. Ngaho ateze umuntu kufura, ngaho none se ejo bundi yasunitse umuntu aniyemera, asunika uyu Muyovu. Masengo. Gange Mosengo. Ozano bigaruka ubundi kuri icyo uvuga. Aimable si ikibazo cya performance. Ni over confidence. Ni over confidence. Donc ni Rwose. excès de Bati confiance. kufura ntabwo ariyo yamurusha imbaraga, ariko Hari nubwo yamurusha ikintu, imbaraga. Eme, uraza guhita ukomerezaho unyunganire. Hari ikintu gihari: uyu mubare w'abanyamahanga kenshi utuma Abanyarwanda bakina muri ekipe, dore umutego bajya bagwamo. Uzasanga hari abakinnyi b'Abanyarwanda bavuga ngo byanze bikunze nzajyamo, bitewe wenda n'abo banyamahanga cyangwa se n'abo Banyarwanda turi kurwanira umwanya. Nabo ntibashoboye. Wareba ukareba bakavuga ati ni kabanki, kuko umutoza ataramwizera. Kandi si uko atabikora akazu, nawe ahawe umwanya ashobora gukora ibirenze. Yakina, yari kapiteni wa Ariko Gorilla. kubera ko wamaze gusoma umutoza ko kuba yaha umwanya uwo mugenzi wawe bidashoboka, n'ubundi ari we bizisanga uri mu kibuga, bigatuma udakora cyane, wirara, bigatuma utagira ibyo uhindura. Ni nawo mutego ama ekipe yacagwamo cyane, muzabirebe. Ese kuki abakinnyi bacu b'Abanyarwanda, uri Aimable ufite umwanya ubanzamo muri Rayon Sport, kuki Nationale itakwizera? Ese kuki iyo ugeze muri Nationale uba mu wa mbere basohoka? Ni uko umutoza yasanze utari ku rwego rwiza, kandi ayo mahirwe warayabonye. Niwo mutego ama ekipe akunda kugwamo. Ubwo Ubwo yatse Omar Nying. Arabanza aravuga ati: "Uyu Omar Nyinge Ku ruhande. Umunyamahanga. Mubanze mu mumpe." Watanzweho menshi. Amakuru mfite. Ati: "Rwose bigaragara ko aho aviriye mu mvune, akirukiye imvune, ntabwo ari fit." Ntarasubira mu bihe bye. Ukibaza Ariko nk'umuntu wari uri aho, iki kintu kukidetekita biragoye. Kubimenya bo baragenda gusa ku izina, arakomeye, ikipe yavuyemo muri Senegal yari kapiteni, n'ibyo, ariko ntawuzi uko ahagaze. Ahagaze ate? Cyane. Aravuga ati: "Omar Nyinge mu mumpe." Undi muntu wa kabiri byatunguye abantu benshi. Barakangarana. Barakangarana. Yarambwiye ati: "Mbabajwe cyane ukuntu usanze Papure atakiri fit." Buriya muri bano bantu bari kwirukankamo hano arimo. Papure arimo. Aravuga ati: "Ngenda muha imyitozo uyu munsi n'indi y'undi munsi, match yindi muzamukinisha, muzamuha iminota mike, azaba ari electric, azaba yirukanka mu kibuga." Byanga Namubonye. bikunda. Iminsi 2. Namubonye iminsi 2. Asimbuye abantu baravuze ati: "Kuki atabanjemo?" Urakoze. Ni gute Ishimwe Fiston yabanjemo, Papure yari? Wenda n'issue y'abanyamahanga da, nta kibazo, ariko yafashe uyu, yasabye uyu Rukundo Abdurahimani Papure, avuga ati najye ku ruhande, amukoresha ku ruhande. Afata uwitwa Omar Nyingi, nawe imaze kumuvuga, ati najye ku ruhande. Kamanaro. Ababwira ko uwitwa Asanana we agomba kumukoresha igihe kinini kugira ngo azongere kujya kuri Si igihe gito. Mwaguze umukinnyi udaheruka mu kibuga. Nicyo bisobanuye. Ariko ko nanjye narabivuze. Wasubiye inyuma Nimubona cyane. mu Nzove, nabonye ni umukinnyi mwiza ufite touche, iby'ibanze arabifite, ariko ndavuga ngo iyo biza kuba aje ku gihe cya Yabonga, Abantu byari kwihuta. Abantu bakibeshye kuri Eme. Eme Ndibuka yakinnye muri Nyanza. muhamagara. Yakinnye muri Nyanza, yari umuzamu wa gatatu, ari umwana wiga segonderi, wari wakarangije segonderi. Oya. Yari atarangije segonderi. Ni ukuvuga ngo impamvu Eme avuga cyane ibyo mu kibuga. Nk'umutoza ni umuntu wakinnye umupira akomeza. Ukajya yunganirwa n'uwakinnye muri Flash. Njye naramuhamagaye aho narindi. Umutima wa defense. Tutaraza bari gukora ngo tuzisanga aha, nahamagaye me aho narindi, ndamubaza nti: "Umaze iminsi mu Nzove, ndabizi iby'ikibuga, umukinnyi hari ashobora kuba afite iby'ibanze." Kandi kuko wamuhamagaye kuri Naraguhamagaye kuri radiyo. Kabisa. Ndamubwira nti: "Ushobora kuba ufite iby'ibanze wamboneye umukinnyi, ndareba CV, ndareba mu mashusho agaragara azwi ya ekipi ikomeye nka Coton Sport, nkabona umupira arawukina, pasi arazitanga. Uyu munsi wo wabonye mu myitozo yeme wabonye umeze ute?" Amagambo abiri nakuyemo: biragaragara ko fondation de base arayifite, iby'ibanze arakontorora, yatanga pasi, atari ko byari kuba byiza Ebonga yari yaragiye. Yabimbwiye nta na gahunda yo kumugarurira atekereza. Nawe bitekerezaga. Arambwira ati: "Impungenge nge nka Emera Asa nanabyo akabihe byiza. Arajya Ayabonga rebita. Yaba ahari." Icyo nicyo Yemeye yansubije. Njye naramubwiye ngo byatwara icyumweru kimwe aramutse ahari, cyangwa icyumweru kimwe n'igice, ariko ku myitozo ya Koroneri nabonye kumugira urwaye mbakaba atyaye. Ku myitozo ya Koroneri nabonye nabirengejeho. Uyu mupapa nta kintu dupfa, anyumve neza. Koroneri rwose sibyo, afite ibyo yakoze n'ibyo akora, ariko twe tuvuga ibyo tubona kamemo. Dufata umwanya munini tukareba ngo ahandi bigenda bite. Reka nkubwire nepo, ntabwo tuba twicaranye ugasanga ndi kureba nk'imyitozo ya Manchester United, ibyo bagize byakunze kubashyiraho nka video y'amasaha angahe. Ntabwo twicarana umuntu akirirwa ari gusoma ngo ibi bigenda bityo. Kuki abantu batidokimanta? Nabonye imyitozo ya nuza, ndamubwira ngo byibuze n'ukwezi kumwe zaba ataraba afite. Nabibwiye nepo on air uko njye nabibonaga. Donc ubundi hari ibintu by'ibanze. Asa nanabe kumwihutisha, si umukinnyi wa vuba. Njye uko namubonye, buri kintu kigaragara ko umuntu afite notion de base, umukinnyi uri capable yo gukina une touche, umuha ballon ahita ayitanga. Gusa. Umuha ballon ahita ayitanga. Uwo muntu si cyo bivuze kazu, sinshaka kuwutindana kuko sinizeye imbaraga zanjye. Cyane niyo utakaza. Ariko nanone kuba mfite intelligence y'uko uwuma nabonye aho mushyira, ibyo ni ibintu bikomeye. Bivuze ngo umuntu umupira arawuzi, iby'ibanze arabizi. Arasaba umupira ukabona ko azi gusaba umupira, ariko bawushyira muri profondeur ntagereyo kuko Ntabwo yagenda. ntagenda. Bivuze ngo iby'ibanze arabifite. Nararebye ndavuga nti Rayon Sport ihuye n'ikibazo. Ruvumbu yaje afite kitambi hatari ayabonga, mu byumweru 2 Ruvumbu yaragendaga, inda ubona yagabanutse, Sefu yarabyibushye. Sasa, no muri aba bantu batanu Ayabonga kuko Sefu arimo. umudugudu yawuvanye vuba. Namubonye njyewe. Muri aba batanu arimo. Uwa gatanu ni Sefu. Sefu arimo. Sefu we ntajya yiburira. Musekamba. Sefu arimo. Kandi ubwo Sefu atarimo cyari kuba igitangaza. Kandi Sefu, mwumve ikintu gikomeye, niwe tunababarira. Yabwiye coach, aramubwira ati: "Sefu ntabwo arongera kuba ready yo kuba yakina match. Wamushyira kuri banc de touche pour kwiteganyiriza, ariko ntabwo ari nk'umutekereza muri option wagombye kuwushyira mu kibuga." Kandi ubwo match Kandi muri Rutsiro yabanjemo. Match oya, yarasimbuye. Rayon Sport nibwo bayishyuye, bayiteye umupira bari bayishe. Bakuyemo umukaseri. Ikipe y'isigwa. Bakuyemo Yisigwa. umukaseri, bakuyemo Bakuyemo Suleiman. Dafe ngo bamurumure. Numva se abantu bose None Corneille se ubwo yari yizeye bose bawushyize nta gihe Ayabonga yamwibanzeho. Nta Ayabonga yamwibanzeho. Kumwirukana mu Wa Nzovu mbere, ibyumweru arbiba 2. cyane. Yamukuye mu Nzovu ibyumweru, yambwira ati: "We genda ubanze ujye." Yarabanje ibinure abimaramo. Cyane. Amwibandaho. Cyane. Ariko yarongeye ajya kuri zeru. Ahangaha niho nase ntinyira. Donc iyi squad yose ubona iri kwirukanka hano ku ruhande ni squad ahubwo Robertinho yahabwaga nk'abantu agomba kurirayingaho, agomba kugenderaho. Bamwe muri bo. 70% muri aba batanu. Sefu wabaye wa gatatu, abandi babiri ni bande? Si muri ari batanu? Ni batanu: hari Sefu, hari Omar Nyinge, hari Paple, hari Asanana na Azizi Basane. Kandi uko match Asanana nari namwibagiwe. Na Azizi Basane. Ariko Ndamugeraho, ka tujye kuri match. Oya. Ndaho ubutumwa Robertinho. Oya. Natunguwe cyane mu bantu Kariho kazungu muri match ya Waretse ukamubaza match turi mu kuyiganira. bakinnyi babiri mbona Nibyo avuga 11. Waravuga ati Natunguwe no tugiye mu kubona kibuga match. Kazungu, ibyo uvuga nibyo yaramaze kuvuga. Ati: "Ubutumwa ndabutanga, reka tumugereho kuko turagera mu mukino." Robertinho ajya gukina match ikomeye ya derby, azanye Azizi Basa. Azizi Basa ni igishya. Igishya ni ikihe? Byagaragaye ko Rayon Sport imurusha imbaraga. Nyine ikintu kibazo. Hari n'uwambwiye ngo afite ahantu yituriye arara. Umva, muri réalité Kwenye kiti kirefu. Buriya ngo ni uwa mbere. Emi igihe ni wowe mbwa ati umuntu yarampamagaye ati: "Umukinnyi wawe Umva, Benyamirambo ubwo ko mubona mu nzu y'umukara bimeze bite?" Ngo niho yibera. Kicukiro? Cyane rwose. Harya muri metero Hafi yacu. Hindetse gusa Azizi Basane ntatuye Nyamirambo. Oya. Njye nzi ko abakinnyi b'abanyamahanga ba Rayon Sport bose Baba he? bari bafite appartement butuyemo Ngo ku nzu y'umukara ngo niho arara. Emi igihe yarambwiye ati umuntu yarampamagaye, arambwira ati: "Umukinnyi wawe uyu arakina agatanga umusaruro." Ashobora kumubonayo rimwe. Ibyo rero reka mbyihorere. Yaje match yajyayo. Yewe, reka mvuge ibyo tureba mu kibuga. Iyo yaba impamvu kimwe n'uko itabayo. Kuko hari abaharara kandi Ari ku batanga Kiyovu se? kandi batanga match irangiye. Iyi ngiyi irangiye. Ah, ubwo rero niyo Dore mpamvu yabonga. dore Imwe ikintu kimwe. Kandi dore ikibazo cya mbere gihari, ikintu kinakomeye: uyu muhungu witwa Azizi Basane ni umusore uri dur mu mutwe, donc afunze mu mutwe, reka mbivuge gutyo, ku buryo hari igihe banamusimbuza ngo we atarabishaka, kuri banc de touche ikibazo kikavuka no muri vestiaire. Akwiriye mu bafana rero. Urumva, none umwitozo Urakora ibyo ari barakurusha. igihe umukoraho cyangwa se ari igihe bamubwira ati: "Hindura, uva mu ikipe mujye mu ya kabiri." Mwebwe Agahita induru afunga zikavuga. umutwe. Buriya no kumubanzamo sometimes hari igihe haba harimo na management ye yo kuvuga ngo uyu muntu atangirika, ugasanga byangije ikintu kinini. Ayabonga yabwiye Robertinho, yamubwiye ati: "Robertinho, urabizi ibintu ukina bishingiye ku ba winger babandi bijyanye n'izo mvuga ngo bafite muscles zidevelopa, babyibuha. Iyo bagiye mu mabêtises bahita bapfa." Donc iyo bagiye mu makosa nyine, mu bintu by'amafuti byo hanze Hanze, y'ikibuga, bahita bangirika. Azizi Basa niba ari umuntu ushaka kugenderaho, ni umuntu wongereye ibiro, ni umuntu utagishitura nk'uko byakagombye, abagwa. Umuntu w'umusprinter utari fit, urabibona. Azizi Basa yaguye kangahe muri match? Bamuha ballon akayikontora, akahita agwa. No kwitakaza ariko. Ariko se Ntabwo ibyo mwemera mu winger abaho umupira. Mu gihe haje udashoboyemo amasprinting nk'10 yahise yakora Eme, direct. N'igitego. Ndagira ngo Rero n'igitego ni kubona none sasa no muri ndagira build ngo up. mbibutse, ibi ntabwo ari ibya Azizi Basane wo kuri match ya Kiyovu gusa. Njye ni naho hantu nkireba 11 yabanjemo nikanze. Uyu munsi Robertinho Basane abanje mati. Uyu munsi Yakoze Robert.